Reka nanjye mbasuhuza mwese mukuri iki kiganiro cy'ikigo cy'akarere ka Nyaruguru. Kuva amahoro rwa Kibeho ryamara kwemererwa mu rwego mpuzamahanga mu karere ka Nyaruguru, ubukerarugendo bushyize kwiyobokamana bwagiye butera intambwe umunsi ku munsi. Kuva icyo gihe amahoteli yagiye yubakwa ndetse n'ibikorwa remezo kugenda byongerwa kugira ngo abakerarugendo bagenda mu karere ka Nyaruguru babone iby'ibanze bakeneye. Mu kiganiro cy'ikigo cy'akarere ka Nyaruguru uyu munsi tugiye kurebera hamwe ibikorwa remezo byubatswe muri iyi myaka itanu ishize kugira ngo abakerarugendo baza mu karere ka Nyaruguru bashobore kwakirwa neza ndetse kandi bashobore kubona iby'ibanze bakeneye. Iki ni ikiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru, njye Diteo Bureze Kigabo ni cyo kibategurira nkanakibagezaho. Ikaze kuri mwese. Nyuma yuko umwaka w'1989 amabonekerwa yaberaga i Kibeho yemewe ku mugaragaro, akarere ka Nyaruguru kagiye kagira uruhare rukomeye mu gushishikariza abashoramari kuza kwakira abashyitsi batari bake bagenda i Kibeho buri munsi. Imibare itangwa n'ingoro y'abikiramari i Kibeho igaragaza ko buri mwaka abantu bagenda i Kibeho bagenda biyongera uko umwaka utashye. Imibare iheruka yagaragaza ko abasaga 200,000 aribo baje i Kibeho mu mwaka w'2014. Hari byinshi bimaze gukorwa mu rwego rwo gutunganya umujyi wa Kibeho ku buryo bubereye abakerarugendo baza batugana. Bimwe mu byo twavuga hari nk'amahoteli cyangwa se amazu yakira abantu amaze kugera muri Kibeho, ariko hari n'ibindi bikorwa remezo by'ibanze ntakwirirwa mvuga nk'amashanyarazi, amazi ari hose, ibijyanye no kubashyiriraho interineti ku buryo abantu baje bashobora kuganira n'imiryango yabo kuko batabahana amakuru ku buryo bworoshye. Kugeza mu mwaka w'2011 mu karere ka Nyaruguru habarizwaga hoteli 3 zafashaga abahagenda kubona aho bacumbika. Hoteli Regina Pacisi ni imwe muri hoteli 3 zabimburiye izindi mu kwakira abagenda i Kibeho. Iyi hoteli imaze kuba ubukombe, dore ko benshi bazi i Kibeho ariyo yonyine bazi ko iba i Kibeho. Imaze imyaka isaga 8 itangiye imirimo yayo yo kwakira abagenda muri Nyaruguru. Iyi hoteli yubatswe n'abafatanyabikorwa babihaye Imana babarizwa mu muryango w'abenebikira. Iyi hoteli ikaba irimo yitegura gutangira imirimo yo kuyongera nyuma yo kubona ko ubwinshi bw'abayigana bumaze kurenga ubushobozi bwayo. Centre de Kayekan, iyi ni indi hoteli ifasha mu kwakira abagana i Kibeho, nayo yubatswe mbere y'umwaka 2011. Iyi hoteli abenshi bamenye ku izina ryo kwa Yezu Nyirimpuhwe kubera ishusho ya Yezu ifite uburebure butangaje ndetse buhuruza amahanga. Imaze kuba ubukombe mu gufasha imbaga y'abatari bake bagana i Kibeho. Ahinyarushije muri Centre de Kayekan ya Kana ni hamwe mu hagaragara kandi bimwe mu byiza nyaburanga bibereye amaso buri wese yakishimira kureba. Ikirugu gifite byinshi nyaburanga kiri muri iyi Centre ya Kana ni kimwe mu bibereye amaso kiri muri iyi Centre. Ishusho nini ifite uburebure burenga 3 ya Yezu Nyirimpuhwe nayo ni ikindi kintu nyaburanga kibereye amaso cyo kureba kiri muri Centre ya Kana. Iyi hoteli kandi ifite amacumbi ashobora gufasha buri wese ubishaka gucumbika heza ku butaka butagatifu. Centre de Kayaparote nayo ni imwe muri hoteli 3 zari ziri mu karere ka Nyaruguru mbere y'umwaka 2011. Iyi hoteli imaze imyaka isaga 7 itangiye gukorera i Kibeho, yubatswe n'abaparote ari nabo bashinzwe imicungire y'ingoro ya Bikira Mariya. Ukomeje rero kuri iki kiganiro ndashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru, aho turimo turebera hamwe bimwe mu bikorwa remezo byubatswe mu karere ka Nyaruguru birimo amahoteli n'ibindi byagiye bishyirwaho kugira ngo horoherezwe abakerarugendo bagenda mu karere ka Nyaruguru baba baje mu bukerarugendo nyobokamana nk'uko ukunda kuhakorerwa cyangwa bahasuye bisanzwe. Ntaragera ku mahoteli mashya yubatswe muri iyi myaka itanu ishize, reka mbanze nce mu ncamake ya bimwe mu bikorwa byubatswe mu gufasha guteza imbere umujyi mutagatifu wa Kibeho. Mu kumurikira abagenda i Kibeho, yewe niyo haba haba icuraburindi rikaze, akarere ka Nyaruguru kafashe iya mbere gashyira amatara ku mihanda afasha mu kumurika nijoro. Aya matara amaze imyaka 3 atangiye gufasha abakorera ingendo nyobokamana mu karere ka Nyaruguru kuzikora amasaha yose nta kibazo cy'umwijima bahura nacyo. Ikibeho kandi hatangiye gushyirwa mu bikorwa ibijyanye n'igishushanyo mbonera mu myubakire y'umujyi wa Kibeho. Aho imihanda igana mu duce twose twa Kibeho yatangiye gukorwa ndetse abantu batangira gutura bakurikije uko igishushanyo mbonera cya Kibeho kimeze.
mukomeza kwakira neza abagana Kibeho abafite imodoka nabo batekerejweho maze batangizwa umushinga mugari uzarangira mu mpera z'uyu mwaka w'imihigo 2015-2016 wo kubaka gare igezweho Kibeho igare zaba irimo inyubako z'isoko rya kijyambere bifatanye bizafasha mu kongera ibikorwa remezo bikenerwa umunsi ku wundi Kibeho ku bufatanye n'abihaye Imana kandi hubatse inzira z'umusaraba zizafasha abasengera Kibeho kuba n'abakorera imihango mitagatifu bisanzuye kandi amasaha yose dore ko izi nzira z'umusaraba zinamurikiwe iyo nzira y'umusaraba rero ikaba yarakozwe ku bufatanye ngo n'abihaye Imana bahana Nyarushishi ariko twebwe nk'akarere tukabafasha cyane cyane kugenda tuhageza amashanyarazi kuko yaba ari muri izo nzira agomba kugezwa amashanyarazi kugira ngo n'abasura aha ngaha niyo haba ari nijoro batambagire muri za nzira z'umusaraba bumva bameze neza umuhanda umeze neza haka urumuri ruhari ruhagije ndetse n'abaza aha ngaha gusengera aha ngaha kuko hari n'amacumbi bakababona n'amazi uzi ko amazi ariyo soko y'ubuzima ku bijyanye kandi n'amahoteli make yubatswe muri iyi myaka itanu ishize hubatswe hoteli y'abaparutine ni hoteli nshya imaze imyaka ibiri itangiye gukorera mu karere ka Nyaruguru ni imwe muri hoteli zifasha mu kwakira abatari bake bagana Kibeho muri iyi minsi Santé de Kibeho Fondation Notre Dame de Kibeho nayo ni imwe mu mahoteli mashya ari gufasha kwakira abantu benshi Kibeho iyi nyubako yubatswe n'abagize umuryango wa Fondation Notre Dame de Kibeho bishyize hamwe maze bishakamo igisubizo cy'amacumbi yababeraga ingume iyo bagabaje gusengera Kibeho maze bahitamo kwibakira yabo ariko akanafasha abandi babyifuza bagenda Kibeho nubwo hari byinshi bimaze gukorwa abagenda Kibeho ntibarakirwa neza nk'uko byifuzwa byinshi biracyabura haba amahoteli aho kurira gutwara abagenda Kibeho amacumbi asanzwe amaduka n'ibindi byinshi twavuga nk'umuhanda wa kaburimbo ugiye gutangira kubakwa dushimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika wemeye ko umuhanda wubakwa kuko wari ukenewe cyane twavuga nk'ibitaro byo ku munini ibitaro binini bigiye kubakwa bituma abantu nabo batagira impungenge zo kuba bazanywe nagira ikibazo abo yaburaho yivuriza twavuga hoteli nshyashya nayo izatangira kubakwa umwaka utaha ibyo byose mu by'ukuri ni ibikorwa remezo navuga by'ibanze abantu bakenera hari n'ikijyanye rero na transport navuga ko kugera hano Kibeho abantu bisigaye biborohera kuza Kibeho kubera ko uburyo bwo kuhagera transport yoroheje ngira ngo nahawe kuza gushora imari mu karere ka Nyaruguru kugira ngo mu myaka itanu itaha abagenda Kibeho baze bafite ibyo bakenera byose aya ni amahirwe kuri buri mushoramari wese kandi imiryango irafunguye mu karere ka Nyaruguru Ngirango mwabogeye mwe kugara remezo byubatswe mu karere ka Nyaruguru muri imyaka 5 ishize. Gusa nashobora no kwasogongeza ku bindi byahoze mbere kugira ngo n'abashaka kugenda Kibeho bashobore kubona ibyiza byateguriwe ndetse babe banabona aho bashaka kwifashisha igihe baba bahageze. Iki ni ikiganiro ndakigaza ka Nyaruguru. Ngirango ukeneye isobanuro wahamagara ku 0-41-46 umurongo wa karere ka Nyaruguru. Cyangwa se ukareba uba wa karere www.nyaruguru.gov.rw. Nge ndi Theo Brezekigabo ngina tegure kino kiganiro ni nanyo cyagenjeje. Umukoro mwiza kuri mwese.